It's your boy brother from the mom King Connect expert and the mic. Aya to the kid, aya to the enter the G. Some expert King Gami everywhere. What it we got needed? Bish candy, jubaki jogu candy, biba aribinyenzi cyane. Muri aka kanya ndagira ngo mbahe nsuhuze abantu badukurikiranye kuri 3D TV bari hakurya hakuna bari mu mujyi wa Kigali ndetse n'ibindi bice byose bari hanze ya Afurika mu bihugu bikunda kudukurikirana cyane harimo za Bufaransa, Ubwongereza, Amerika, Canada ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye za Pologne, muri China, Australia ndetse n'abantu bari za Venezuela bakunda na Panama bakunda kuduganiriza cyane ndabasuhuje mbahe ikaze mu kiganiro tugiye kugira uwo mubona imbere yanyu nuwo bita Keza abantu benshi bamuzi kuri Keza Wayaka ni umudamu wa Wayaka uyu munsi niwe tugiye kuganira ku nkuru ibyutsa ivugwa y'incamugongo yababaje abanyarwanda benshi baba ari inshuti cyangwa se abavandimwe cyangwa se abakunzi b'umugabo bitaga Big Boss ni umugabo wakundaga gushimisha abantu mu mivugire ye imiganire ye urwenya rwe byinshi cyane yarazwiho wenda ndaza kubiharira umugore wa Yakabari ugira icyo bitubwiraho by'umwihariko ari umwe mu bantu bakorana mu maproje amwe namwe niyo mpamvu na bari we muntu mitamo kugira ngo tuganire ubwo bitamworoheye kuba yabuze umwe mu nshuti ze umwe mu bantu bakoranaga bya hafi ni mu gahinda kenshi yatwemereye bitoroshye nagira ngo duse naba biganiraho ndetse natange n'ubutumwa bw'ihumure ku nshuti ze ndetse no kuri no ku muryango Keza turakwakiriye murakoze cyane kandi mwihangane yego muri iki gitondo abantu benshi nibwo babonye ariko ni mu masaha y'igicuku y'ijoro nibwo umuvandimwe yitabye imana ashizemo umwuka wo bita Big Boss uyu muvandimwe urupfu rwe warwakiriye ute muri wowe wumvise umeze ute ani navuga ko ari inkuru mbi yangane cyane yangane nakundi sorry yangane ni ibintu bya tumwe yangane nakundi ko mubibona yo ni ibintu bitoroshye ni ibintu buri umwe wese atapfa kumenya ngo byagenze bite umuntu w'inshuti mwakoranaga ariko nyine ni ibintu biba bigomba kubaho byanga bikunze nk'inshuti iyo agiye usigasigara ababaye natwe twese turababaye Keza ihangane yo geza akamikro Big Boss ntago yigize arwara iminsi yashize yari yarwaye ajya kwa muganga agarukira azi naha nyine mu gihe cy'imitingito na famiye ye n'abana yangane ntago twabashije kubonana ariko yaraje akora ikiganiro kwa Yago twavuganye kuri telefone kuko akirwara twari twavuze nk'abantu dukinana tujye kumusura akiri mu bitaro ntabwo byakunze ariko twaramusobanuriye twumvise nyine ko yaje kwa Ngondo kugira ngo tumusure ariko amaze koroherwa imitingito irangiye mu cyumweru gishize ndumva aribwo yagiye atubwira ko yorohewe kubera ko nyine imitingito yari yarangiye asubira na famiye ye igisenyi ariko bataragera iwe mu rugo hari ahantu afite murumuna we bita umubyangabo yego ndumva ariko yatubwiye niho yamaze iminsi nk'itatu yamaze iminsi itatu yaramaze iminsi ngo yoroshye yihangane
yamaze iminsi yorohewe baranamubwiye ngo ntazongere kunywa inzoga amaze n'iminsi atazinywa bigeze gusa ku minsi ijoro aremba ararwara nyine agira umuriro mwinshi ageze umuriro mwinshi nyine umugore agira ngo ni ukurwara wenda bisanzwe ntago yatinze Sorry. Ihangane ndabyumva kubabaye n'undi wese yabyumva kuko ni umuvandimwe mwakoranaga bya hafi mwakoranye ibiganiro byinshi ku macano atandukanye yewe hari ibyo runaka mwari mufite kuzakora mu minsi runaka hari uburyo mwari mufite kuzagera ahantu runaka hakomeye mubifatanyije ariko uyu munsi ntibigikunze kuko atakiri mu mwuka umuntu wese yakwibaza ati ese mu by'ukuri wenda nyuma y'uko arwaye muri ya minsi arwaye hari ibindi bimenyetso mwigeze mubona by'uko nyuma yo gukira hashobora kugira ikindi kintu kigaragara kibaho nk'umuntu mubana umunsi ku munsi ikintu yatubwiye yuko bamuse yari afite ikibazo cy'ubuhumekero ni nayo mpamvu bamwongeraga umwuka yari afite ikibazo cy'umwuka mukeya ariko kwa kuva kwa muganga mubwira ko byagenze neza ariko akaba yari afite n'ikibazo cy'umutima bamuha imiti bamubuza kunywa inzoga nyine utundi tuntu dutuma yoroherwa ava kwa muganga ameze nk'umuntu wakize mwaramubonye kwa ikiganiro bakoranye nawe ubwe ntiyumve ukuntu nyine we yari arwaye kuko n'ubwa mbere ntabwo akunda kurwara cyane no mu byo yavuze yaravuze ati gupfa ni nk'ako kanya atariko ndashima Imana ko yamvanye ubu nta kibazo mfite muri we yumvaga ko nta n'ikishobora kubaho na gitoya ariko buriya hari igihe umuntu aba yumva gutyo ari nk'akanyabuga batera inshuti abakunzi abavandimwe kugira ngo batagira ibindi bakekamo ariko mu by'ukuri mwebwe wenda mufitwe uko ari inaha mwaramusuye mwaraganiriye mufite uko mwamubonaga we yumvaga afite icyizere cyuzuye cyo kubaho cyangwa ubundi navuga yuko kiriya gihe hari ukuntu wenda ikintu kiba kizaba ariko Imana ikagutiza umwanya wo kugira ngo usezera nk'abantu navuga ko kiriya kiganiro yakoze akimara gukira kwa yago byasaga nk'aho ari gusezera ariko nyine n'ubwo atabizi uburyo ari kubikora kandi nababwira batabizi urumva rero nawe ubwe ntabwo iyo umuntu agiye gupfa ntabimenya ariko hari utuntu akuru ukabona yuko ikintu Imana yaduhishe kugira ngo umuntu arebe mu mutima w'undi Big Boss navuga yuko ni umuntu utari ufitanye ikibazo n'umuntu uwo ari we wese n'umuntu hari utugambo yavugaga kumva n'utugambo n'amagambo asekeje yakoraga ikiganiro akavuga utuntu ngo kuvuga subscribe akavuga subscribe nyine ukumva avuga ibintu abantu bakisekera nyine agasetsa n'abantu nta stress nta beef yigeze twigira tunagira n'ubwo twakinanye navuga yuko nta muntu n'umwe nkeka kubera afitanye ikibazo cyihariye ku buryo yavuga ati Big Boss twapfuye iki cyangwa bimeze gutya kugeza isaha rero numvise bavuga ko bazashyingura ejo ubwo wari umukunzi we cyangwa se wakifuza gufasha umuryango we gufasha umuntu ntago ari amafaranga kwagera
birumvikana. Sorry Keza, ihangane cyane. Birumvikana ko wabuze inshuti pe, kandi wabuze umuvandimwe cyane mu by'umwihariko nyine mwakinanaga. Biragoye kuba umuntu yabaza umuntu uri mu bihe nk'ibi, ariko wenduraza kutwihanganira tuse nk'abivugaho gatoya. Twizeye ko aho hari uko biri kose Imana yamwakiriye. Ni umuntu utari ufite umutima mubi. Nakwibaza buriya yari afite nk'abana bangahe, ku buryo wenda n'umuntu ushobora kuvuga uti ndashaka gufasha umuryango usigaye, wenda yabikora aciyeho, aciye kuri VD Frank nk'abantu mwabanaga cyane. Bose ni umuntu wakunda kugira blague nyinshi. Ngize kumubaza ufite abana bangahe cyangwa abagore, aravuga ngo afite abagore bane. Ntabwo nzi nimba ari byo cyangwa atari byo, ariko ibyo nibyo byose. Ni umugano, umuntu w'umugabo afite abana, umugore nzi n'umwe, bari batuye Igisenyi. Ntabwo nzi ngo ni abakobwa cyangwa ni abahungu bangahe, ariko ikintu gihari ni uko yari umubyeyi kandi yaratunze umuryango we. Urumva rero uwakenera gufasha cyangwa se gutabara yabanyuraho ku bazabasha kuhagera no kutazabasha kugerayo akaba yatuma n'abazagerayo. Ushobora kwibaza wenda ati bari bari babaga ku Gisenyi ahagana he, cyangwa se umuntu uzashaka cyangwa se wifuza kuzajya kubafasha kubatabara yaca mu zihe nzira, yaca hehe, yavugisha nde? Aho baba ni Igisenyi, ni Igisenyi iwe mu rugo nayo ntarajyayo kumusura, ariko nzi ko baba Igisenyi. Umva Igisenyi ntabwo ari hanini cyane ku buryo wenda nanjye nzahamenya ninjyayo, ariko ukeneye kumufasha ya ndumva mushyiraho nimero yanyu ku buryo washaka kugira icyo mufasha wenda bahanyuza iyo message cyangwa wamukenera. Hari yari afite manager nyine yakenaga filime, murabizi, banyura nko kuri VD Frank. Ndumva nimero yiwe ntago bayibura, namwe bayibatse mwayibaha nk'umuyobozi we. Rero urumva niwe ugomba kumenya igikenewe, cyangwa se n'uwashaka gufasha akaba ariwe yanyuraho. Birumvikana. Hanyuma rero wenda dusenk'abajya mu buzima bwihariye muri filime mwakinaga, wabonaga ari umuntu byoroha ko bamuhereza ibintu byo gukina akabikina byoroshye cyane bitamugoye? Yikundiragaro burya buri muntu agira ikintu yiyumvamo cyane kurusha ibindi. Yakundaga gukina ari kumwe n'abakobwa, atereta abakobwa, ashimuta umukobwa, atereta umukobwa utaragize imyaka, utuntu nk'utwo nyine. Niro yakundaga gukina ukabona ko ayifitinze, ubona yari umugabo munini. Haragase ntibigeze gukina, bakina umukobwa nyine aje gutereta umukobwa, abatendeka ari babiri. Noneho urabona yari afite inda nini cyane, umukobwa akaza akamuhobera akamubwira ngo uryama ngo kora kuri iki kida cyanjye, ngo wumve uburyo ngo uryamye mu gituza cyanjye, uburyo waba umerewe neza nyine. Nizo seni yakundaga gukina kandi ukabona ko abifitinga kukubera nataye yari afite. Agakunda no gutereta abakobwa bananutse nyine muri filime, ariko muri filime bananutse kubera ko wari munini nyine, bashakaga ibintu bidahura nyine tu. Ariko role cyane yakundaga gukina niyo ngiyo, kandi akayikina neza iyo ari yose n'ubundi yari kuyikina. Kuko umukinnyi wa filime nta role adakina, zose baguhaye urakina. Handibuka ikintu mwibukiraho rino kumbabaza cyane, nkimara kubana na Yaka twakoranye ikiganiro kwa Manibu, ari kungira inama uburyo nyine bijyanye no kubaka nk'umuntu washatse imbere yanjye
ariko ngira inama. Sorry. Yarambwira ati iyo ugiye kubaka ikintu cya mbere uhera ubaha umugabo wawe kandi ukubaka cyane cyane ahanini urugo rwubakirwa n'uburere. Ibyo niyo magambo yambwiye akantu gasekeje yambwiyemo yarise ambaza ati se ati kuva wabona n'umugabo wawe nari mwanika matera. Uko kantu karansekeje kuko ni n'umuntu niwe muntu wa mbere wari ukambwiye cyangwa se yari uko wari ukambajije. Ndavuga se matera nyanika gute nyanikira iki ko nta mwana turagira ngo anyakuburire. Ati niba umugabo wawe mumaranye amezi angahe utaranika matera atubwo mu rugo hari ikibazo. Nyine wenda byari brage kuko yakundaga kuvuga amagambo asekeje cyane. Ndavuga ni humura ni igihe nikigera cyo kuyanika avuga ati umugore nuwanika matera kandi yabonetse matera byagenze birya nyine turi kuganira. Nyine ayo magambo niyo nibuka nkumva yuko byibura iyo minyango harabura amezi angahe ngo igendere. Sorry. Birumvikana ko yabanaga neza n'abandi abaganiriza basetsa ariko uyu munsi aka kanya ntago bakiri kumwe. Yewe natwe twari bamwe mu bantu bakunda kumuba hafi wenda mu buryo bwo gushaka ibiganiro n'ibiki kugira tuganire ntago tukiri kumwe. Ubwo ni sosiyete nyarwanda yose abamukundaga barabafana be abari inshuti ze nkomeza kubihanganisha ndetse cyane ndagira ngo mukomeze mwihangane yemwe na Keza. Hanyuma Keza nk'umuntu mwabanaga ni nk'iki kintu wenda wumva nk'ubutumwa wagenera nka famiye yiwe madamu we abana abari bubashe kuza gukurikirana iki kiganiro? Ubutumwa nabwira abantu ni muri rusange komera nuko kuba muri iyi si ni ukuyibaho twiga kubana n'abantu neza kubera ko ntabwo tuba tuzi igihe cyangwa umunsi tuzayiviraho. Ntiyihanganisha umuryango we madamu abana na famiye muri rusange yaba basaza be yaba bashiki be cyangwa barumuna be bakuru be akomeze kwihangana. Akomeze kwihangana ubwo agiye ariko yarafite inshuti yarafite umuryango munini kandi uko dushoboye tuzababa hafi uko umuntu ashoboye azabasura no kugira ngo uhagere gusa birahagije. Bigaragara yuko n'umuryango ubona yuko umugabo yabanye neza n'abantu. Yego. Kuvuga kuri uyu mugabo ntago biba byoroshye koko. Keza twamwumva kugira ngo nawe tumureke ahumekaho gatoya ndumva twasa nk'abasoreza hano kugira ngo Keza tumwihanganishe nayo kuko ntago byoroshye kubura umuntu wari ingenzi muri team nini nk'iriya. Abazi ubutumwa bugufi bazi icyo yaramaze mu butumwa bugufi bazi icyo ababona Keza arira ntibagire ngo ni ibindi. Ni ukubera ko yari umwe mu bantu bakorana kandi bakorana neza ndetse cyane. Reka duse nk'abaha umwanya Keza nawe agire uko yigenza cyangwa se natumufate mu mugongo koko ko yabuze inshuti.
reka tuse nk'abasoreza hano gusa tubasaba ko mugomba kugufasha cyangwa se ubishaka akita ku muryango baze guca kuri nimero zacu turaza kugenda tureba uburyo tubafasha kugira ngo bagere kuri uwo muryango kandi bidatinze muraza no kumenya uburyo ndetse n'itegurwa ryo guherekeza Big Boss uburyo byagenze kandi ndabizi neza ko bibuze kugenda neza n'abandi mukagira icyo mubikoraho keza mwihe mukomeze mwihangane ndetse na team yose reka mbabwire ngo mukomere cyane murakoze cyane